ndamushimiye ko ari intwari haleluya ndamushimira ko n'uyu munsi agihagaze hari byinshi ndanezerewe deka dukomere imana yacu amashi mu izina rya Yesu ndagukunda sheri amashini ntuzawe cyangwa uba wisoke sinzi imana nawe bibikunezeza haba n'umukobwa cyangwa se umusore yaraheze iwabo n'ukuri yaragumiwe kandi ukabona nta n'ubukwe bateganya ukibaza iherezo ry'ibyo bintu yewe ndashima imana yuko imana yakumpaye muri uyu murimo tujya gushakana imana yarambwiye ngo ngiye kuguha umuterankunga Yes, iramwira ngo ntago ari umugabo wawe gusa ahubwo ni n'umuterankunga wawe. Rero ndabibonye. Njyewe hari igihe mba nzarira mu rugo nkaza nkasanga yaje hano. Pastor Bishop Desangene wambwiye ati ariko ufite umugisha. Ti kubona umugabo wawe gutanga ku rusengero ugasanga hari ibyo yakoze. Yes, ashimwe cyane. Rero njyewe biranshimishije cyane ndashima Imana yuko ari umushumba mwiza. Twagira ngo dushimire umunyamakuru Mr. Joe. Hallelujah. Urabizi imyaka tumaranye. Dukorana umurimo w'Imana. Urabizi ukuntu wadushyigikiye kuyoboka Mana TV. Amina. Nukuri Mr. Joe ni umukozi w'Imana. Ntabwo ari umunyamakuru. Ahubwo we ni umukozi w'Imana. Haleluya. Amashamashamashi tuzamu imani chubahiro. Kristo naje, naje kugushengerera. Wowe mwami, wowe mwami utwara abami. Kango curangire, ndetse nakubyinire. Kuko nkunda, kuko nkunda bihebuje. Naje kugushengerera wowe mami wowe mama utwara abami kango curangire ndetse nakubyinire kuko nkunda kuko nkunda bihebuje Bakuzi w'umusaraba
Musetwishime turirimbira uwo mwami nta wundi mfuka n'intare yo kwa Dawidi igishitsi cyacu ni wowe tuneshereza nshuti zanjye bakuzibu musaraba Musetwishime turirimbira uwo mwami nta wundi mfuka n'intare yo kwa Dawidi igishitsi cyacu Ni wujye tuneshereza Kristo ndaje naje kugushengerera wowe mwambi wowe mwamutwara wami mucurangire ndetse nakubyinire kuko nkunda bihebuje Kristo ndaje kugushengerera wowe mwambi wowe mwamutwara wami Mucurangire ndetse nakubyinire kuko nkunda bihebuje Abikozewe turanezerewe ni Yesu abikozewe aiwe ibi bintu ni Yesu abikozewe turanezerewe ibi bintu ni Yesu abikozewe turanezerewe aiwe ibi bintu ni Yesu abikozewe turanezerewe ibi bintu ni Yesu abikozewe turanezerewe turanezerewe Aiwe turanezerewe we turanezerewe Aiwe turanezerewe Aiwe turanezerewe Ti turanezerewe Adeo do. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Yesu ndaguhimbaza. Ibyo wankoreye. Oh! Yawe mana ihora inagaza Yesu Yesu we Yesu ndaguhimbaza Ibyo wankoreye Hallelujah Imirimo yawe mana ihora inagaza Wahaye
wahaye ubuzima bwanjye agaciro naruwo gupfa uramunda umugingo imitwaro yari indemereye waraye none nabonye gaganja muri aramagije ndamushima ndamushima Namushima aramagije Yesu nacho nzamuburana ahura anyita n'inshuti nziza idahemuka ahura anyita n'inshuti nziza idahemuka ashobora kudutererana ashobora kudukuraho amaboko ashobora kuduhemukira niyo mpamvu tuzigumira ayo niyo mpamvu tuzigumira muri Yesu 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 my God is good my God is good Everything is double-double. Everything is double-double. Promotion triple-triple. Everything is double-double. Everything is double-double. Our pastor triple-triple. Everything is double-double. Hey, hey, hey. My God is my God is good. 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 Everything is double double. Promotion triple triple. Double double. Hallelujah. Hallelujah. Nubwo yavuze ngo namufashe amaboko ariko nawe yamfashe amaboko. Hallelujah. Ndamushimira cyane. Ndamushimiye imbere yanyu ndagira ngo ahaguruke aze hano. Ndamushimiye ko ari intwari. Hallelujah. Ndamushimira ko n'uyu munsi agihagaze. Hari byinshi byagatumye abatakiriho cyangwa se atari hano ari mu bindi. Hallelujah. Ariko Imana iguha umugisha ko wahagaze ugakomera ukabaho mu buryo bwo mu mwuka. Abashumba benshi bagiye bagwa, abandi bacika intege, ariko we ntago yigeze acika intege nk'uko babivuze, ahora mu masengesho. Yesu ashimwe. Haleluya. Ndamushimira akankunda, arankunda cyane.
mani guhumugisha nanye ndagukunda haleluya njewe rero sinzi kuvuga buri iyo navuze ibi biba byakomeye cyane amagambo mvuze arakomeye arahambaye imana yacabwe cyubahiro imana iguhumugisha nanye ndagukunda nishimiye uyu munsi nishimiye abavandimwe turi kumwe by'umwihariko ndashimira umubyeyi wacu Bishop Shyaka Imana iguhumugisha cyane ndagushimiye ko waje kufatanya natwe ndashimira Jean-Claude Rwaburindi Imana iguhumugisha ndagukunda urabizi Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira iyobokamana TV. Mr. John ndagukunda cyane. Yesu ashimwe cyane. Uriya mugabo ninge twamenyanye mbere tumenyanira muri Odeo Plus I Burundi. Kwari dufite yo konseri Yesu ashimwe cyane turamenyana turakundana n'uyu munsi Mr. Joe aracyari kumwe nanjye Imana iguhe umugisha Yesu ashimwe cyane ndashimira umuhanzi Ribera Kurora bifa muri uyu mwuga Hallelujah. Ni muri bamwe twatangiranye itorero umwana w'itorero yari umwana w'urusengero Yesu ashimwe cyane ariko n'uyu munsi Ribera Kurora turacyari kumwe cyane rwose Imana iguhe umugisha kandi Imana ikomeze kukwagura mu izina rya Yesu Imana ikomeze kwagura impano zawe. Isoko wavomyemo ikomeze yaguke mu izina rya Yesu. Ndashimira Mama Kelly. Imana iguhe umugisha ndagushimiye Apostle yagiye abashimira ariko nanjye ndabashimira ku giti cyanjye. Imana iguhe umugisha turagukunda uradushyigikira n'uyu munsi uracyari kumwe natwe Yesu ashimwe cyane ndashimira Kwizera Jean-Pierre Imana iguhe umugisha ndagukunda urabizi nawe n'umwana w'itorero Yesu ashimwe cyane nubwo akorera umurimo ahandi Hallelujah. Ariko aracyatuzirikana kandi aradukunda mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ndakomeza gushimira ndabashimira mwese muri rusange. Hallelujah. Uwo ntari buvuga izina yumve ko nawe namushimiye. Hallelujah. Ndashimira Edward. Imana iguhe umugisha. Ndagukunda cyane. Uri umugabo utajegajega kandi uri umugabo uhamye Imana iguhe umugisha Imana yacabwe icyubahiro ndashimira Denise ndagushimiye uri intwari ikomeye cyane uriya mumama ni umumama w'intwari Imana iguhe umugisha nawe turagukunda mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Mama Clinton. Ndagushimiye mu izina rya Yesu. Ndibuka nteguru twese muri familia ngira ngo iyo duteguye ibintu niwe twitabaza niwe uba ndabyibuka nzengurukana nawe inyamirambo dushaka imyenda Imana iguhe umugisha. Yesu ashimwe cyane.
nasengurukanye nawe ngira ngo ni umunsi wose tugenda dushaka ibintu mubwira haleluya mubwira ibintu nshaka haleluya akangeza ahantu biri imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo ndagukunda cyane amen Yesu ashimwe cyane imana iguha umugisha haleluya ndashimira abana bacu ko bankunda cyane uhereye ku mfura ukagera kuri bucura imana ibaha umugisha haleluya Yesu ashimwe cyane imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu ndashimira Fiona Imana iguha umugisha turagukunda gukunda umurimo w'Imana ukava kure ukitanga Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo Imana ikomeze kukwagura kandi kukirire neza Yesu ashimwe cyane mwese ndabashimiye mu izina ryande Imana ibaha umugisha turabakunda kandi turabishimiye nejejwe no kuba uyu munsi mvukanye n'itorero haleluya mvukanye n'itorero rishya imana ibaha umugisha turashimira abavandimwe bacu baje muri ibi birori mwifuje kwifata mwakunze kwifatanya natwe haleluya imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu turabishimiye cyane imana ibaha umugisha turabakunda mwakose kuza kubana natwe nta kindi navuga ibyo navuga ni byinshi cyane ndashimira haleluya ndashimira deka sabe bienveni haleluya ahaguruke Yesu ashimwe cyane bienveni ndagushimira cyane uriya mugabo ni intwari nkuko nababwiye nshimira Mr. Joe nawe ndamushimira mu izina rya Yesu Imana iguha umugisha kubwo kubana nanjye uriya ni umugabo tubanye cyane dukoranye ibintu byinshi haleluya Imana imuha umugisha kandi Imana ikomeze kugukomeza mu izina rya Yesu haleluya ndishimye ndanezerewe ku bwanyu nshimishijwe no kuba turi kumwe namwe kandi mwishimiye iki gikorwa cyabayeho namwe imana ibishimire nkuko mwishimiye uyu munsi mukaba mwicaye hano namwe imana ibishimire mu izina rya Yesu Kristo ndashimira mama irankunda imana iguha umugisha haleluya ndagushimiye kubwo kudukunda ndashimira abantu bateguye iby'amafunguro twafashe deka aho bari bahaguruke deka muhaguruke nabari yabinyuma mwese muhaguruke ndabashimiye mu izina rya Yesu Kristo Imana ibaha umugisha ndanezerewe deka dukomere imana yacu amashi mu izina rya Yesu ndagukunda sheri Yesu ashimwe cyane pastor gihagaza ahangaha nagira ngo bazane impano yacu tuyimuhe abana bacu batambuke muze hano duhe papa wacu impano
Deborah Eza, Susan Ziza. Bana mwese turi kumwe mu rugo muzi. Muze duhe papa wacu impano. Bagira ngo protokola turebere hari impano. Ndasaba mama Clinton na papa Clinton nabo baze. Alleluia. Nero pastor turagira ngo impano menye neza ko ari impano y'urukundo. Yaba ari nini cyangwa ntoya ariko yavuye mu mutima ugukunda cyane. Hallelujah. Igihe cyose uzajya ubifite ujye uhita ubyibuka menye neza ko tugukunda nk'umuryango wawe. Tubana nawe buri munsi utwerera imbuto turagukunda. Niyo mpamvu twatekereje ngo dushake impano tuyiguhe. Amina. Nabizera bose twese twafatanije ndagira ngo nsaba abakuru b'itorero nabo baze kintu kirimo aha n'ikintu kiremereye ndagira nsaba abakuru b'itorero barimo mama Kelly, Mamera Nkunda, Edward mutambuke hano. Amen. Harimo n'abandi bataje kubera imirimo, yari abandi bataje kubera akazi batabashoboye kubona uruhushya, abasigaye ku mirimo, abaraye bateka, bamwe bananiwe kuza. So rero abahari mureke dufatanyirize hamwe duhe umushumba wacu impano. Amen. Mwigire hafi rero tuyimuhe. Amina. Dushimiye Imana kubwo umubyeyi mwiza Imana yaduhaye, udukunda, utwitaho, utureberera umunsi ku wundi. Imana iguha umugisha mushumba wacu kandi umubyeyi wacu. Amen. Kadukomere Imana yacu amashyi. Niba hari n'undi ufite impano mbonye n'umubyeyi wacu azaniye mwiye hari n'izindi zikiza muze mushumba ngwino mubyeyi wacu ngwino wafatanye agafoto n'impano yawe wamuteguri. Amina. Imana ishimwe cyane mu izina rya Yesu. Eva Mirankunda arashaka ke kumwe. Amashi menshi ku mana. Amen. Imana ibaho umugisha. Amina. Munyemerere twakire mama Kelly ashima Imana. Nashimwe dushima Imana kuri uyu munsi w'umubyeyi wacu ageze anniversaire y'imyaka 40. Dushimye Imana kuko ari we yahabaye. Uyu munsi nange rero nari namugeneye impano ariko nyigeneye na poso y'umushumba yamaze kwifata, iyi ni ya poso ariko twese turi bamwe. Uyu munsi bumve ko mbakunda, nibaza bicara babumve ko nibazireba bumve ko ari zona bahaye nabageneye kuri uyu munsi ko twabanye kera. Kera bajya kubana uyu mubyibuho mubona umushumba afite ni Sara wawusabye. Naramubwiye nti se wamukunze uhereye kuki, kuko namwiyumvagamo ndamwegeranye ndamutinyuka ndamubwira nti mbwize ukuri ugiye gushakana na Kristo ngwi. None se bit ati nanjye sinzi ko byaje ariko nasabye ibimenyetso. Mushumba ntugire ngo iki kimenyetso ubu munini ufite ni ikimenyetso umudamu wawe yasabye.
kyo yari muto abantu bamuzi dutangira inkoge y'amahoro yari muto dukoma ku ngoma dukicara ku mukeka yari muto ariko arangisha aravuga ngo niba ari imana yabivuze ko tuzagendana akambera ukuboko kuko imana yaramubwiye ngo uyu niwe nguhaye muzagendana mu rugendo ntazagusiga muzazamukana mutererana imisozi ntabwo azigera gusiga n'umunsi numwe arangije aravuga ngo niba ari imana yabivuze koko hari ubwo byashoboka ko amaranga mutimaza ariko ngiye gusaba ibimenyetso mubyibushye ni mubyibushye ndabyibutse ndabyihundicara nkabi twari turi muri sare ndabimubaza arambwira ngo ngiye gusaba ibimenyetso bagiye mwivuga butumwa hanze agaruka tavuga ni wewe ibi ni ibiki ariko muningiye mu mutima kuko twa turubizanye no na poste ningiye ndavuga ndi by'Imana yavuze irabisohoje nshimye Imana kuko Imana ivuga ntihe ni ijambo ivuze ridahera ibi byose mubona umugambi wanyu nta wawivangamo kuko umugambi ni w'Imana umugambi ni w'Imana kandi Imana izabubakira kandi muzasazana neza n'ukuri muzasazana neza Imana ibaho umugisha nawe nagutegura impano uzuyireba uvuge ngo uyu ni wa mwana twareze twaho hanjye Imana ibaho umugisha murakoze cyane mukomera amashima mirankunda dufite Imana itabarabayo itabarabayo itagombe yamaboko subu ngubu twaba tuyibonye Nesha bundi twarayibonye Nesha bundi twarayibonye Na muno wazanya mashi Ubutabazi bw'Imana nagari mugabantu Ubutabazi bw'Imana nagari mugabantu Gabanyaho gato Niyo mavunje ngundi mana ya Yesu Niyo mavunje nikundi imana Abantu bazinje kwicayaho Ariko nako bazici kwicayemo Abantu niko bateye nimuve ku bantu murebe imana Abantu niko bateye nimuve ku bantu murebe imana Tinya umuntu ukwima amazi Tinya umuntu ukwima amazi yo kunywa yarangiza akayamena Yarangiza akayamena Reba umuntu mwasangiye kabisi nagahiye Reba umuntu musangira kabisi nagahiye Kwamikosa rimwe gusa abayumva kwiriye gupfa Abayumva kwiriye gupfa Gupfa abantu niko bateye nimuve ku bantu murebe imana amashinuza we abantu niko bateye nimuve ku bantu murebe imana kwaruka imana duhagarara wa mwabantu mwe kwaruka imana tubundikira nakubundi tuba twararangiye nakubundi tuba twararangiye igiturinda abapagani abanyizaho gato igiturinda nabazima babi nakubundi tuba twararangiye nakubundi tuba twararangiye nakubundi tuba twararangiye dufite imana itabarabayo itabarabayo na muntu wazanya amashi muri iki giterane Kwa watu yibonye Nesho mundi tuwara yibonye Ndebe sharata Nesho mundi tuwara yibonye Kukungami mani zana barabwe Nikajitu manje we na mngara Kukungami mani zana barabwe Nikajitu manje we na mngara Mumasu hanje haka kamera Hagakomera ngurutare Mumasu hanje hagakomera Hagakomera ngurutare Igiturinda imigambi icakura
Umurimo suko bwije nuko bukeye Iyo mpamvu tudashiraho Soma kuva 15:16 Hari jambo rigira riti Nuko Imana hari byashunjaritse nkibuye Ibikoresheje ukuboko kwayo gukomeye Nahubundi tuba twararangiye Nahubundi tuba twararangiye Nahubundi tuba twapfuye pe Nuko Imana hari byashunjaritse Nuko Imana hari byashunjamishije Nahubundi tuba twararangiye Nahubundi uba wararangiye Iyaturokoye gwarupfu rukomeye rucyo Iyakwimanye n'ukuri cya gihe N'uyu munsi igumi kwimane Mushumba N'ubu ngubu igumi kwimane N'ubu ngubu igumi kwimane Mushumba wanjye Ikurindisha amabaka akomeye Nkuko cyagiye yari yabigenje ndapfuye ruhurwe Nkuko cyagiye yari yabigenje Nikuduze n'umunyamugisha wawe Nkuko Yosefu na Mose babigenjerejwe Nikuduze n'abanyamugisha bawe Maze bagenda bakurira mu bafarawo Maze bagenda gukurira mu Misiri Itumana uva itabara bayo itagombe ya maboko Subungubu gusa twaba tuyibonye Nesha bundi twarayibonye Nesha bundi twarayibonye Ndagusengeye murakakanya Uva Ndagusengeye murakakanya Guhure ni mana nta muntu uri kunyumva we Guhure ni mana Imana tukugambiriyeho Imana ibisohoze Imana yakugambiriyeho Imana ibisohoze Ukeneye umuntu umwe ukeneye babiri Nukuri ku Imana Ukeneye umuntu umwe ukeneye babiri Mushumba umwe uturuka ku mana umwe uturuka ku mana rataroho mutagatifu rataroho mutagatifu umuze numugisha wanje umuze numugisha wanje hamwe n'inshuti zanje nkene ijambo rimwe gusa Umutima wanje urabona gukira Umutima wanje urabona gukira Ni wowe nkeneye Ni wowe nkeneye Ufa Umutima wanje urabona gukira Umutima wanje urabona gukira Dufite Imana itabara bayo Itabara bayo itagombe amaboko Ubu ngubu gusa twaba tuyibonye Nesha bundi twarayibonye Nesha bundi twarayibonye Dufite N'ukuri kw'Imana itagombeye amaboko Umva Ubu ngubu twaba tuyibonye Nesha bundi twarayibonye Nesha bundi twarayibonye Kararangiye disi Nenize mve mu kibindi Koresha itegeko Mana Koresha itegeko Ibintu bisobanuke Koresha itegeko Maze ibintu bisobanuke Umwami wanjye Yesu yakoresheje itegeko ageze mu muryango shiramo amavuta namwe nawe mwa barimo kurira barimo kurira barimo kurira babuze uwabahoza ako kanya Yesu yakoze igitangaza amusubiza nyina amusubiza se baramugaburira ako kanya barishima kubwa igitangaza
karotoro mayo isi yari yaramwizingiye yajyaga ku muhanda agiye gusabiriza uwamwagibuye ntiyamenyaga ngo nibuye igiceri kitabara ntiyamenyaga ngo nikiba inote yavuye kuki niyamenyaga sinahabari kubera ubuhumye kubera ubuva kubera ubuhumye ubukwe muri karitsiye ubwo ntiyabutahaga kubera ubuhumye umva ariko Yesu amukozeho ibintu birasobanuka barumirwa baratangara baratangara bifata ku munwa birabayobera kubera ijambo ryiza Yesu amuvuzeho koresha itegeko munyikiza mwiri yo korasi muri yo korasi yonyine ibintu bisobanuke umaze ibintu bisobanuke hari umuntu Yesu yakijije nanjye ubwanjye birantangaza tatu n'umunani ari ku gisasiro Yesu ahageze amenya yuko ayihamaze aramubaza ati urashaka gukira kubw'uburwayi disi ntiyamenya bari kumwe aramusubiza ati nkiza bantangamo abafite abakire bahita bantangamo ariko njyewe n'ukuri nta muntu mfite ako kanya Yesu aramusubiza nonaha haguruka haguruka wikorera uburiri bwawe uta nta muntu wazanye amashyi muri iki giterane ariko mw'abantu umwe muri bibiliya hagaragara uwitwa kuro kuro muvugaho haba umunyamavuta uvuga yuko uzamuke imbere hataringaniye ukaharinganiza inzugi z'imiringa uzazimenagura ibihindizo by'ibyuma uzabicamo kabiri kuro arakomera we amashyi koresha itegeko ngo ngwice koresha itegeko muri iyo korasi mana koresha itegeko ibintu koresha itegeko maze ibintu bisobanuke natwe utegetse twava mu gisuzuguri ugategeka karande zigapfa ku buzima bwacu ingumba nayigashira imugongo umukene nawe agaseka nk'abandi bana n'izindi mpinja nawe yafukiye amezi icyenda wategeka mana agahindurirwa amateka amashyi ntuzawe cyangwa uba wisoke sinzi mana nawe ibi bikunezeza haba n'umukobwa cyangwa se umusore yaraheze iwabo n'ukuri yaragumiwe kandi ukabona nta n'ubukwe bateganya ukibaza iherezo ry'ibyo bintu ndakwinginze mana yanjye utegeke nyikiriza ntuza we mana koresha itegeko mana ibintu bisobanuke ubu ngubu mwakagombye kwishimira ubwiza bw'imana buri ahantu kubita karabe karabe hari ikindi imana yanjye ishaka kukubwira kibaze nanjye ukinsubize ni gute umuntu agira amazu ane atanu ugasanga undi nta n'akazu k'ibyondo yihishamo igihe imvura yaguye hagahora yimuka na karago hagahora yimuka na kamatera tegeka mana n'ukuri birakumvira koresha itegeko yose koresha itegeko umana koresha itegeko ibintu bisobanuke imana ikoresha itegeko muri iki giterane mana iguha umugisha koresha itegeko mana n'uwawe bakubone we data we karame y'amashyi koresha itegeko ibintu bisobanuke imana ibankuriraho igisuzuguriro koresha itegeko koresha itegeko mana abantu bawe bakubone ibintu bisobanuke koresha itegeko
maze ibintu bisobanuke ariko muraha imana amashyi cyangwa muri guturaguritsa utugori twagiye tuyaha abantu badukuzaho tubahaye impundu batuvugiriza indore ko ayo nabi araye imana yakome nta kibazo nikoresha itegeko cyangwa ibyihorera mugume mufinini kuri kw'Imana muri iki giterane Imana yakwe muradatuma fashwa kandi murabizi singe mvuga amagambo menshi umwami wanje haleluya bamukomera amashema barimo kurira barimo kurira barimo kurira babuze ako kanya wimutera kuvuga amagambo menshi umukomera amashyi amina inosa yatuma abantu bavuga amagambo menshi rwose haleluya imana imuhe umugisha inosa ndashima imana ko imana yari inzi itorero iyi myaka yose itatu uyu wari uwa kane tumaze tudaterana ko twabaye bazima mu byukuri hari umukristo w'umujyi w'amahoro wapfuye yamumbwiza ukuri mu bantu muzi bacu dusengana twari kumwe mu murimo hari uwo wapfuye hari uwatashe nibyo mvuga nawe amen kandi abantu benshi barapfuye muri iki gihugu abantu barwaye corona barapfa barwaye malaria barapfa abandi bagize accident barapfa abandi bahuye n'ibazo bitandukanye barapfa ariko ndashima Imana kandi iryo ni ijambo Imana yari iratubwisezeranije mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri nibwo bwa mbere kuri veye twateranye kuri ibihumbi na cumi n'icyenda nibwo twateranye na makumyabiri twateraniye mu rugo ariko Imana iratubwira ngo nta muntu wo mu nkugi y'amahoro n'umwe uzapfa haleluya ijambo Imana yavuze yararirinze suko tutarwaye suko tutagenze ingendo ndende suko tutagize ibituruhije ariko Imana yaraturinze twese amen utabyumva nuko atarabireba ariko jewe narabibonye narabibonye aho abantu birirwa bashingura haleluya kwavugana n'umushumba ngo nagiye gushingura umukristo kabana nagiye gushingura umukristo ariko apostle nta mukristo wo mu nkoje y'amahoro wapfuye mu myaka itatu yose ishize bose bagiye mu nsengero zo bagiyemo ni bazima abahamanye natwe hano babaye bazima nta wapfuye myaka itatu mu itororo nta muntu waguhamagaye ngo uje gushingura ni ikintu cy'igitangaza haleluya kwebwe rero nzi neza ku Imana yatugiriye imbabazi Imana yaraturinze Imana yabanye natwe Imana yacu nishimwe haleluya ikindi kintu nshima Imana nanone ndashima Imana yuko twabonye aho duteranira ku cyumweru tubaze igihe dutekereza gukora bino bintu ariko ntibyemere ibyemere nasenga Imana nkayibwa ariko Imana tuzaterana dute ngo banze ugende ukore umurimo nkubwiye gukora ibindi nzabyikorera mugende ubanze wigisha abantu kubaka igicaniro genda mu matorero atandukanye wigishe abantu kubaka igicaniro cyanjye ibindi jyewe nzabyikorera uwo murimo tujyamo turawukora ahantu hatandukanye kandi Imana yagiye ikora ibintu byiza hari ubuhamya bwiza bw'imirimo Imana yakoze haleluya ariko ejo bundi nta byumweru bibiri biracaho nibwo twabonye amakuru ko tugomba gutangira guterana ku cyumweru Imana icinzira Imana ishiraho inzira turakwakire mushumba tambuka hano imbere tambuka hano imbere mushumba ukwicara inyuma turakwakire mu izina rya Yesu twishimiye gukubona abakozi b'Imana evangelist Kwizera haleluya mu mukomera amashyi Kwizera nawe araje
ariko mana yanjye tambuka muri iri ntebe mushumba mutambuke mwicare rwose haleluya nezerewe imana kubabona kwize urakoze kuza bwo naguze ikintu binkoze ku mutima buriye wowe usho unkoreye ka surprise kandi keze haleluya Imana iguhe umugisha urakoze kubura hanga byongeye kunshimisha cyane avuze ati reka gende ndebe post byatangiye ibyo ari byo Yesu ashimwe cyane ah utaricara rero utararuha cyane banza wegera meza ee numushumba muzanye mugende mwegera meza mu izina rya Yesu koze w'Imana tambuka rwose wigire hariya hirye turasaba mukozi w'Imana Papa Clinton n'abakuru bitorero mwese ko mwicareho mutambuke namwe mugene muje kumeza protocole ndagira ngo mfashe kano kazi sindi buyobore ngo nanakore service amen yede no narindi moshima Imana ndabasaba kugira ngo mudyoherwe kandi munananyumve kuberako amasaha ari make ndashaka giye gusoza ibyanjye hasigara ibyanyu amen kandi buri muntu ararasa ku ntego gahunda zose z'uyu munsi turazihutisha kuko twihaye igihe muhaguruke mujye kumeza irankunda irankunda haguruka iradukunda haguruka ndakwinginze mu mwami Yesu Imana ishimwe cyane narindi munshima rero kuwiteka atugira imbabazi akaduhaho duteranira kandi Imana izabikomeza kutugirira neza izakomeza kubikora icyubahiro n'icyaha kindi ndimo ndashima abakozi b'Imana dukora n'umurimo abakozi b'Imana barimo umushumba wacu Pastor Christophe ndagira ngo nkubwire ko ngushimira uburyo wahagaze muri uyu murimo neza uyu mushumba yahagaze muri uyu murimo neza ni inshuro nyinshi numvaga bindambiye nkumva binciye intege nkumva binduhije nkumva bimvunye akambwira ati komera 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 byiza biri imbere ibintu bizemera haleluya agakomeza kamfishigikira kandi agakorana n'imbaraga ze zose ntiyiganda ku murimo w'Imana kuva mubonye ntabwo ajya yiganda ku murimo w'Imana ntakora umurimo w'Imana yitotomba ntakora umurimo w'Imana yiganyira iyo yagiye mu murimo w'Imana ukora neza yaba ari burye cyangwa ari burare yaba ari bubwirirwe yaba ari yambaye neza cyangwa yambaye nabi we akora umurimo w'Imana neza atiganda iyo tuba tutarya tuba tugukomeye amashyi ariko turaza ko yagukomera haleluya yewe ndashima imana yuko imana yakumpaye muri uyu murimo tujya gushaka imana yarambwiye ngo ngiye kuguha umuterankunga yes irambwira ngo ntaga ari umugabo wawe gusa ahubwo ni n'umuterankunga wawe rero ndabibonye yewe hari giye mba nzarira mu rugo nkaza nkasanga yaje hano Pastor Bishop Desange ne wambwiye atari kufite umugisha ti kubona umugabo wagutanga ku rusengero ugasanga hari byo yakoze Yesu ashimwe cyane rero giye biranshimishije cyane ndashima Imana yuko ari umushumba mwiza ni umushumba mwiza dukoranye umurimo w'Imana imyaka igiye kuba 10 ningahe ha bari 14 kuva dutangiye umurimo ku munsi wa mbere twarawutangiranye bishop twarawutangiranye tutarashakana yari umwe mu bakristo ba mbere twatangiranye umurimo ku munsi wa mbere hari ku wa kabiri ku itariki 20 mu mibyizi akubita ingoma niwe wakubitaga ingoma kwa dufite akagoma kangana gutya nk'iyi microphone aka kajyaho pupu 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 haleluya umuntu batamuzi baraza kumumenya narirarenga Yesu ashimwe cyane abantu bari online
baraza kumumenya raini konze kwitari bucike vuba ra iyi raini racika vuba bistajo nage cika vuba ino imana iraza kubikora neza mu izina rya Yesu numwe mu bantu shimira mu buzima bwanje imana yampaye uyu murimo kugira ngo ukore neza haleluya kwagiraga ibibazo by'abacuranza gacuranga tukagira ibibazo by'ababwiriza butumwa akabwiriza twakenera abasengera abantu akabasengera kwakenera abajya gushingura abantu akajya kubashingura ibintu byose akabikora haleluya pere yumugisha mana yarambwiye ngo azagusindagiza ngo azagushigikira ngo usoze umurimo wanjye amahoro iryo jambo imana yarimbwiye ndi muri Kenya mu giterane ntacyo mwihangane mu bireke ibiryo amina nta jambo imana ivuga ngo rihere narabibonye ko ijambo imana ivuze irisohoza wowe niba ijambo imana yakubwiye rikomereho riracyari rizima nubwo ryatinda uritegereze kuko kuza ko rizaza amen imana yacu nihabwe icyubahiro rero ndamushimira imana kandi nawe ndamushima imana imana yo mwijuru muho umugisha kubwo guhagarara mu murimo w'imana neza narindimo mvuga ngo abandi bantu shima na abakuru bitorero hari abakozi b'imana abakuru bitorero imana yaduhaye kugira ngo dukorane uyu murimo namwe ndabashimira mukanya ndaza kuberekana online ariko mu mwanya wo kuberekana uraza kuba muto ariko reka mbavuge amagambo amen ndashimira imana kubwa mamirankunda numwe mu bantu twatangiranye itorero ku munsi wa mbere zari tariki 20 z'ukwezi kwa 10 2009 na nubu turacyari kumwe mamiranko we na gushora kubimenya rero jewe ni imana nitwe tubizi Yesu ashimwe cyane he ufite intabi ikomeye mu mutima wanje kandi no mu mutima w'imana ntazagira abazimu bagushuka haleluya kandi warabatsinze abo bubwo babaroroshe abacyaje no bari bakaze ariko abubu baroroshe ndabizi ko batagushobora rero ndagushimiye cyane mu mwami wacu imirimo wakoze muri uyu murimo ni myinshi haleluya niwe muntu ujye udutegurira igaburo ryera buri gihe cyose kuva dutangiye itorero niwe mudiyakoni utegura igaburo ryera no kugeza uyu munsi imana iguhe umugisha turagukunda kandi turagusengera ndashimira mama Kelly nawe ni umudiyakoni twatangiranye umurimo nawe turacyari kumwe kuva igihe twatangiranye n'uyu munsi turacyari kumwe adufasha amaboko aradushyigikira aradusengera abana natwe haleluya mana yanjye mama Kelly uri umuntu ukomeye mu mutima wanjye haleluya nge nibuka imirimo yose wakoreye imana nkayikusanya nkabona insumbu burebure kandi na nubu aracyakora n'abantu badufata mu maboko badushyigikira batanze ibyabo kubw'uyu murimo no kuba nubu turaha babifite mu ruhare imana ibahe umugisha ni inshuti nziza zitari za zindi zizanwa n'ibiryo n'igihe byari bidahari n'igihe hari bidafatika baba babaga bahari n'igihe habaga hari igisuzuguriro ubona arababonaga imana rero ibahe umugisha mu izina rya Yesu mwarakoze cyane guhagara natwe mama Kelly amen ndagira ngo nshimire umuryango wa Claude rwa Burundi ugizwe na mama Clinton na papa Clinton n'ukuri turabashimira murabavandimwe beza murabakozi b'Imana beza mwadufashe mu maboko mwaradushigikiye je ndibuka njya gukora ubukwe na pasteri naramiye kwa papa Clinton baranyarika bamfata neza bakajya bangaburira
imigati size za ntuza za za chocolate za shokora twagiye gukora ubukwe meze gutya abantu bandeba ngo ari kuri amadamu buri ntatwite kweri ukuntu abyibushye n'ukuntu angana n'inzi ababyibabatwite nibo babyibuha bonyine ndashimwe cyane naho papa Clinton yamfashe neza nurugorwe ntago bishobora kumva mu mutima no kugeza uyu munsi no kubona turimo kwiyakira hariye mama Clinton yabigize mu ruhare 99 yaraye yicaye na nubu agihagaze kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe neza buse navuga iki nkareka iki mwambereye umugisha ari itorero mwaribereye umugisha ari urugo rwacu mwatubereye umugisha nange ubwanje ku giti cyanjye n'abana bacu mwatubereye umugisha imana ibaho umugisha imana ibagire neza ntuzabyibagirwa haleluya tagira ngo nshime Edward ni umugabo utumane nyigihe kinini mu murimo w'Imana abandi bagiye batuvaho bakabona ngo tudashinga ngo bakabona nta kigenda ngo bakabona dusenga nabi ngo bakabona impamvu nyinshi ngo tudakijijwe ariko Edward ahamana natwe ubupagani bwacu bwose arabwihanganira urumva haleluya kuko abandi bavuga ko tudakijijwe amen ariko jewe nzi neza ko dukijijwe kandi nzi neza ko tugendana n'Imana ibyo bavuga babiterwa no kudahishurirwa no kudasobanukirwa umugambi w'Imana buri gihe cyose iyo umuntu ari mu mubiri abo nibyo ukora wowe uri mu mwuka ari ubupfu uko bibiliya ivuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu ariko twebwe kubakizwa n'imbaraga z'Imana hari ababonaga rero gukorera Imana kwacu kugendana n'Imana kumvira ijambo Imana ivuze ari ubupfu bakavuga ati buriya ubupfu bwa speciose nta muntu wabushobora ariko ndashimira Imana Edward yabanye natwe ayobora department y'abagabo tubana mu murimo w'Imana no kugeza uyu munsi tukiri kumwe turajya ngo tugushimire Edward ibyo byose turabimenya tubiha gaciro biri mutima wacu Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu haleluya ndashaka gushimira Thomas Thomas Imana iguha umugisha Thomas nawe numwe mu bagabo bahagaranye natwe kuva cinjira mu itorero no kugeza uyu munsi tukiri kumwe turababarana tukaho tugiye hose tukajyana nawe twakwimuka tukajyana nawe mu murimo w'Imana tukaba turi kumwe nawe ibikorwa byo kubaka umurimo w'Imana bya bihari biriho akitanga gakoresha n'amaboko ye n'amafaranga ye n'urugo rwe Imana iguha umugisha Thomas tubiha gaciro cyane ibyo ukoze mu mubwami bw'Imana haleluya munyamakuru Mr. Jo ari he ya turaza kubivuga haje Yesu ashimwe amina ndagira ngo nshimire aba protocole mwese barimo Linda nubwo utaruherutse kuboneka ko ni impamvu tuzi agari uko waretse Imana cyangwa waretse itorero ahubwo turabizi abantu barimo Edsa abantu barimo Denise turagukunda cyane Denise numwe mu bantu badushigikiye mu gihe cya corona sintitwajya ku murenge kujya gusaba ibigori n'ibishimo haleluya yahagaranye natwe mu buryo bwose bushoboka turagukunda turakwibuka turabizi neza turagukunda Imana iguha umugisha mwinshi haleluya ariko abakristo mu nkuge amahoro ugiye navuga nkasozi nabivuga nkabirangiza nago nabirangiza ndashimira baramyi bo muri ritorero ndashimira abacuranzi bo muri ritorero haleluya ndashimira abakristo mwese ndashimira abizera mwese mu nkuge amahoro uruhare mukora ubwitange bwose mukora amina Imirimo yose mukora mwitanga abadini ya mwese ukuntu mwitanga Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Aho tugiye baragenda n'udafite iticyagati akagenda n'amaguru ariko bakadusangayo.
ntibatureke ngo tube twenyine. Amina. Haleluya. Juliyeti Imana iguhe umugisha. Kwigomwa kwawe no gukunda umurimo w'Imana nibyo bitumye utakazi uraza. Imana iguhe umugisha. Benshi bamwe bari mu kazi byabananiye kuza ariko abataye akazi mukigomwa mukaza muri iminsi y'imibyizi kugira ngo twishimane. Turabashimiye cyane. Joe. Twajya ngo dushimire umunyamakuru Mr. Joe. Haleluya. Urabizi imyaka tumaranye. Dukorana umurimo w'Imana. Urabizi ukuntu wadushyigikiye kuyoboka Mana TV. Amina. Nukuri Mr. Joe n'umukozi w'Imana. Ntago ari umunyamakuru. Ahubwo we n'umukozi w'Imana. Iyo twabaga tudafite amafaranga ntibyabuzaga Mr. Joe kuza. Twabaga tudafite itike yo kumuha ntibyamubuzaga kuza. Ibiterane twateguye ibintu byose byabaye gahunda zose akaza akadutungura akadufata ibiganiro akavuga itorero ryacu neza akavuga abakozi b'Imana neza niwe muntu nico kinyamakuru niyo televiziyo ya YouTube njya mbona itabaho abantu bavuga ubusa abandi baragenda bakabona views ariko zuzuye ibintu ntamenye ariko Mr. Joe uyu namenye mamaze kumenya neza ko ari umukozi w'Imana arasize vuga abakozi b'Imana neza kinyamakuru cye kibaha abakozi b'Imana bavuga ijambo ry'Imana haleluya ibintu by'amazimwe n'amatiku nago ndabibona kuyoboka mana muri special mwarakoze gukomera mu mana warakoze kurya bice byiza n'umukomera amashi abantu batari bize Imana izagushyigikire mu izina rya Yesu. Ikwihera aba subscribers, ikwihera aba viewers beza b'umugisha. Amen. Turagushimiye cyane mu izina yose ya Iyoboka Mana TV. Imana ibahe umugisha mukoze ibintu byiza muri iki gihugu, mushyigikiye umurimo w'Imana, muvuga neza abakozi b'Imana, twumva ijambo ryo kuyoboka Mana rikadufasha. Imana ikugirire neza. Imana iguhe umugisha cyane. Izina rya Yesu. Haleluya. Ndagira ngo mumfashe dushimire Bishop des Anges kuko yabirebye akareba ko tudakwiriye kubaho tudafite aho duteranira ku cyumweru akavuga ati nimuze. Amina. None se twari dufite inshuti nyinshi. Dufite nabo twabyaje ubutumwa benshi. Babaye abashumba n'aba Bishop. Ariko ntago wabona ukugirira imbabazi. Ngo kubwira ati amasaha yanjye ndayigomwa nyaguhe murumva igitangaza cy'Imana amasaha yanjye nagombaga guterana ndayigomwa muze tuyateranane hamwe Yesu ashimwe cyane rero uri umukozi w'Imana udasanzwe kandi Imana yarakoze kuba waranciye mu maboko nkaba nsanze umwana wanjye kandi umwana nkunda Amina Ee nije nikigera nkavuga ngo reka umwajya hano ndajya nacyo bizabitwaye azaba ari byiza kandi tuvuga ngo dukomezanya hangaha bizaba ari byiza nta kibazo twebwe turimo turakorera imana nta competition ihari nta shyari nta kintu koze w'imana mahoro imana iguhe umugisha wakoze kuza kubana natwe amina Mahoro ni umupastoro dukorana ku gicaniro cy'ubumwe bw'abashumba turarana amajoro dusengana Imana nawe turamukunda ku buryo mwitanga ku murimo w'Imana haleluya hari abavandimwe baje uyu munsi ntari nsanzwe nzi ariko namenye mukanya amina turagushimiye muvandimwe wakoze kuza Imana iguhe umugisha ahangaha waje wanyu ntagari itorero sumva ngo nahandi ahubwo ni inzu y'Imana iwanyu mu rugo turagukunda turaguhaye ikaze Imana iguhe umugisha n'undi munsi ujyuza kandi wisanzuye ntukumve kuri umushitsi Imana iguhe umugisha wakoze kubana natwe haleluya haleluya Monica Imana iguhe umugisha wakoze kwitabira gahunda nawe uri umugisha ku itorero Urumwe mu bantu tumaranye imyaka n'imyaniko muri uyu murimo. Uhagaze muri uyu murimo
warakoze kwihangana haleluya kwizera wakoze kuza kwizera sigaye akorera umurimo w'Imana muri ADPR injira ngo sibyo haleluya kandi byiza cyane kumva kwa bana bawe barimo basenga aho baba basengera hose nacyo nta kintu biba bitwaye cyambwombwa nuko turimo gusenga Imana abashitsi mwadusuye mwese mwiyumve mikaze Jean Pierre wakoze kwitanga kubwo umurimo w'Imana turagushimiye Imana igumugisha Pastor Martin ariko urakomeza kwicara aho hantu kubera iki Imana igumugisha mushumba wakoze kuza turakwakiriye turakwishimira kandi turagukunda Martin nawe tubana ku gicaniro cy'ubumwe bw'abashumba uwiteka kwiteho amen haleluya Urero munyemerere mvuga abanyacyubahiro baraha kuko ndabona basa nabahugutse Abakozi b'Imana baraha ngaha mure batwatumiye nabantu b'umugisha ku buzima bwacu Namwe mwibaza impamvu ari bo twatumiye kandi tuziranye n'abapastoro barenga ibihumbi Tuziranye n'abapastori benshi muri iki gihugu Ariko abapastori twatumiye nabo bita inkora mutima Amen Amen Ndagira ngo umushumba ntambara Emma ahaguruke. Apepere gutya iteraniro kubwa amasaha yakabaye anavuga anagira icyo atubwira ariko mu mukomera mashi ari kumwe n'umudamu we nawe nahaguruke ibyo kurya babishize hasi ariko ntabireke. Ntubireke. Mu mukomera mashi nawe tumwashire. Umushumba ntambara Emma ni utuyoboye ku gicaniro cy'ubumwe bw'abashumba. Amen. Niwe muyobozi wanje turamukunda uburyo tuyobora kandi n'inshuti iyo yagize ibirori araduhamagara natwe twagira ibirori mu byiza no mu bibi byose turafatanya tumaraza imyaka myinshi muri uyu murimo tugendana dushigikirana ajya no gushaka uyu mukobwa mureba mwiza ni mwitororo ryacu niho yamwerekanye bwa mbere haleluya nabyibagirwa dufitanye amateka menshi warakoze kutatuvaho ukadukomeze abenshi bajya gutya bikabika bigacanga bikanga ariko turashima Imana ko wakomezanyije natwe haleluya haleluya ubwo ngiye gusimbuka kuko hano hari umuntu udashanzwe abantu bari bazi Bishop Kazimiri Nyirimbirima murahari muramuzi yari iki bivuge cyane ariko abantu babyumva ko ntamubahishaga aha ni wari umubyeyi wacu mu buryo bw'umwuka hanyuma rero murabizi yuko yatashe kuva atashe twamaze iyo myaka yose tudafite umubyeyi mu buryo bw'umwuka tugasenga nareba umushumba nkavuga ariko suriya ko mbona yitwara neza abwiriza neza hari icyo mfasha buriya ntiyabawe Imana ngo wapi Haleluya. Gutyo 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 imyaka yose twari tumaze twari impfubye gusa. Twari turi abantu nyine tubana na Yesu n'Imana n'umwuka wera. Ariko nta mujyanama nta muntu dusengera nta uduhesha umugisha ku Mana. Ariho rero abakristo benshi babayeho batyo. Babayeho gutyo ari impfubye zo muri Kristo bafite Imana n'umwana n'umwuka wera ariko nta mujyanama bagira nta mubyeyi nta ubarekomanda nta ubahesha umugisha baba we ugasanga baraho gutyo ariko niba umeze gutyo ndagira ngo wikosore ushobora kubona umubyeyi muri iki gihugu haleluya rero turashima Imana ko Imana yaduhaye umubyeyi muri uyu mwaka ushize Imana yaduhaye umubyeyi bagenzi araza kuvuga ariko ndagira ngo uhaguruke mutaza kuguma kumwitiranya natwe twese turi aha ngaha amen amen Yesu nashimwe cyane uyu mubyeyi wacu mureba niwe mubyeyi Imana yaduhaye haleluya Twarabisenge Imana yarabimbwiye mu iyerekwa ndangije nkomeza no kubibaza Imana havuga ko icyo mbwiye nicyo kuri Imana iki niko kuri
Hallelujah. Je kintu cyantangaje nuko yaragiye abameze nkuko jewe nifuza. Abameze mu buryo bw'umwuka nkuko jewe nifuza. Nk'ukuntu nahamagawe, nk'ukuntu vizio ya yo mu mwuka Imana yampaye imeze, naragiye nsanga birasa naho bigiye guhura neza neza neza. Ndavuga ngo rero iki kintu Imana ikoze ni Imana itibeshye. Hallelujah. Kuko Imana kuguha umubyeyi udafite vision nk'iyo ufite. Bira kurusha bikakuvuna hari igihe atumva ibyo urimo wumva ibyo ureba ntashobore kubibona iyo adashobora kubibona nta bihesha n'umugisha ariko uyu mubyeyi wanje Bishop ndagukunda simaze imyaka myinshi nkuzi ariko mu myaka mikeya mu minsi mikeya nkubonye ari mu mutima w'Imana nabonye neza ko ari we mubyeyi Imana yantegereje kugira ngo izame. Hallelujah. Imana rero igumugisha turagukunda mukanyuraza kuganira n'itorero ariko